Gufungura amafi ku igaburo rya muntu mu Rwanda kugenda kuzamuka uko iterambere ry'u Rwanda rizamuka. Hari nubwo usanga kwa muganga bategeka abantu bakunze kurya inyama zitukura kuzireka bakarya inyama z'umweru cyangwa se viande blanche. Uko abazirya biyongera ni nako amahoteli avuka mu Rwanda arushaho kuzikenera. Amafi aza muri ubu bwoko bw'inyama z'umweru. Nyamara aborozi b'amafi mu Rwanda bavuga ko badatanga umusaruro uhagije ku isoko kuko babura ibyo kurya byayo ku giciro gito. Impamvu ni baborozi nyine batari bababeshi kubera nibibafavoriza kugira ngo babe aborozi nyakuri nabyo bitari bihari, ariko ubu nkabanyaga ko kizakemuka. Aba bagabo bafite uburambe muri ubu bworozi bafite icyizere cy'uko umusaruro batanga ugiye kwiyongera mu gihe uruganda Gorilla Food rufatanyije na Are Aqua zigiye kujya zigurisha ibyo kurya by'amafi mu Rwanda. Igiciro cyabo ku kiro kimwe bemeza ko kiri hasi ugereranyije n'intungamubiri ibi biryo bifite. Kivuye Janvier ni umuyobozi wa Gorilla Food. Igiciro kiri munsi y'1,500 ni hagati y'1,400 n'1,500 kuri ariya mafi makuru, hanyuma ni 2,700 kuri ariya mafi matoya twakwita ngo ni handi batangira kuyororera akivuka. Ahubwo ikintu bari babuze ni ibi byo kurya. Rero bizigiye gukemura ikibazo no gusubiza igisubizo ikibazo bari bafite. Mu gihe izi nganda zivuga ko zizanye ibisubizo kuri ibi bibazo by'aborozi b'amafi, aba bagabo bafite uburambe muri aka kazi k'ubworozi bw'amafi basanga iki giciro kikiri hejuru. Dore icyifuzo cyabo. Aya mafaranga ni menshi cyane. Urumva ko igiciro kikiri hejuru. Muri ibyo bivugwaho nagiye njya usanga ahubwo bamanura cyane uko umwaka uciyeho bakagenda bagabanya, ndetse hari naho usanga umwanya wo kuba kuri 1,000 bakamanura ugasanga uragurisha nko kuri 200 bikeneye kugabanya, ariko ugende ku giciro kiriho none ahangaha ntabwo nta nyungu yabirimo. Ikibazo cy'ibyo kurya by'amafi kiracyari ingorabahizi. Okay, ibyo kurya by'amafi mu gihe byaba bihagaze nk'idolari bikazamuka ntibirenge yendi idolari n'igice bitewe na proteine zabyo, icyo gihe umuntu aba yumva yakora umwuga w'ubworozi bw'amafi kandi ntagire ikibazo. Mu gihe byaba ari byiza proteine zibivugwamo arizo. Umusaruro w'amafi mu Rwanda udindizwa n'ibyo kurya bidahagije bitujuje ubuziranenge n'ibibonetse bikaba bihenze ni ikibazo ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere ry'ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda RAB kizi. Ingamba iki kigo gifitiye aborozi b'amafi mu Rwanda nizihe? Dr. Wilson Rutaganira. Sibyo se mvuga ntabwo bihari ibyo ngibyo ntabwo bihari. Nibyo mvuga ngo ibiri mu Rwanda ni bya bindi byibira. Ku buryo bidatanga n'umusaruro. Nka leta ari cyo turimo tugerageza cyane cyane icyo turimo dukora ni ukugira ngo turebe uburyo byakorerwa mu Rwanda ahangaha. Hari uruganda rugiye gutangira hakurya hariya muri Special Economic Zone. Icyo turimo dutekereza gikomeye ni ugufatanya n'uwo mushoramari tukazazana umutekinisiye ushobora kudufasha kugira ngo ibi byo kurya bikorwe kandi bikorwe mu Rwanda ahangaha ku buryo bizajya ku giciro nibura kitarenza amafaranga 1,200, 1,400 icya proteine iri hejuru. Ariko icya proteine iri hasi nacyo hagati ya 20% kikaba cyagura amafaranga 600. Kugeza ubu mu Rwanda hari amakoperative yorora amafi agera ku 180, 10 muri yo niyo yorora amafi mu buryo bugezweho buzwi nka kareremba, nayo ariko akaba afite kareremba 800 gusa. Ikigo RAB kivuga ko ubu nibura igiciro cy'amafi kiri hagati y'3,300 na 3,500, iki kikaba gifatwa nk'igihenze ku Banyarwanda. Ibi bituma iki kigo kibona ko nibura Umunyarwanda arya ibiro 2.5 ku mwaka, mu gihe ikigo cy'isi gishinzwe ubuzima kivuga ko kugira ngo umuntu agire ubuzima bwiza aba agomba kurya ibiro biri hagati y'10 na 14 kuri buri muntu ku mwaka. Ngiyi mibare ntishoboka mu Rwanda, mu gihe u Rwanda rusarura toni 27,000 gusa ku mwaka kandi hakenewe nibura toni 112,000 ku mwaka. Ibi bigaragaza ko muri rusange abanyarwanda bose bafite ikibazo cy'imirire. Jehome Munyentwari, Loyo TV.